Reka tubasuze tubifuriza ibihe byiza mwe mukurikira ibiganiro bya televiziyo y'u Rwanda ndi Barore Cleophas tubifurije kugubwa neza aho mudukurikiye muri hirya no hino muri uyu mwanya tugiye kuganira ku itangwa ry'amasoko ya Leta amasoko ya Leta namwe mujya murema amasoko ariko urya na Leta igira amasoko yayo agira rero abayitabira igira ibyigurisha igira ibyikenera kugura iri amasoko ya Leta ateye ati atangwa ati ni bande bayarema bayaremera hehe Leta ibishaka iki Leta ibigurisha iki bigakorwa bite hashize imyaka mwumva iryo jambo amasoko ya Leta itangwa ry'amasoko ya Leta agenda neza nagenda nabi akorwa neza nadakorwa neza ariko ibyo byose hakagenda hakorwa inyigo zinyuranye zo kureba uko birushaho kunozwa kugira ngo yaba Leta mu gihe cyo kugura idahendwa cyangwa se nayo yaba inagurisha sinzi niba nayo tuvuga ngo itagira bihenda ubwo baraza kutubwira ababishinzwe twatumye muri iki kiganiro ni umuco hano muri Arabie ko icyo tugiye kuganiraho dutumira abo bireba kugira ngo badusangize ijambo kuri ibyo bashinzwe bikanagaruka muri kwa guhitamo kw'abanyarwanda ko umuntu abazwa ibyo ashinzwe accountability muri accountability rero uyu munsi mu kubaza ibyo abantu bashinzwe tugiye kubaza abahagarariye Leta mu urwo rwego rw'itangwa ry'amasoko uko bahagaze uko bihagaze uko bikorwa umusaruro bitanga cyangwa niba harimo n'intege nke nazo umuntu yavuga ngo niba zihari nyine turazibazaho bagira icyo bazitubwiraho turaganira ku itangwa ry'amasoko ya Leta ariko turibanda cyane cyane kukureba niba bitangwa cyangwa bikorwa mu buryo nta makemwa mu buryo ubuziranenge bwabyo ntacyo wabujora turi kumwe na madamu w'ingenejwa yeze ni umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe itangwa ry'amasoko ya Leta ikaze mu kiganiro nakoze cyane nakoze turi kumwe kandi na bwana Murenzi Remo ashinzwe ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuziranenge RSB ikaze mu kiganiro murakoze cyane harabadukurikiye ndahera yenda ku muri RPPA harabadukurikiye ashobora kuvuga bati ariko kunda amasoko isoko ry'icyo mwita amasoko ya Leta niki umuntu ashatse yahera naho baza amasoko asanzwe ariko isoko rya Leta amasoko ya Leta ushobora kuba byumva mu makuru bakabyumva mu biganiro nka ariko amasoko ya Leta niki murakoze cyane Barore yambere na mbere mbanje gushimira RBA kuba yaduhaye umwanya kugira ngo tuganire nibyo koko umuntu ashobora kwibaza ese amasoko ya Leta niki hari nabantu baba bakunda kwitiranya isoko ano dusanzwe tuzi kujya kimironko kujya handi hantu bakagira ngo nayo biri mu masoko icyo twita amasoko ya Leta ariko muri make ya nayo yubakwa na Leta yego iyo tuvuga amasoko ya Leta tunabihuza rero n'inshingano za RPPA ubundi tuba dushaka kuvuga uburyo Leta murabizi yuko buri mwaka w'ingengo y'imari Leta ivuga igihe n'ibikorwa izakora nimba Leta ivuze ngo tuzubaka umuhanda tuzubaka amavuriro dufite abakozi bagomba wenda gukorera mu mabiro bakeneye impapuro bakeneye n'ibindi ibyo byose ntabwo Leta uburyo kugira ngo izo serivisi cyangwa se ibyo bikoreshwa ibashe kubyishyura hari uburyo bicamo ubwo buryo bicamo rero nibwo ubundi twita itangwa ry'amasoko ya Leta nubwo ngo Leta nimba igiye kugura kubaka umuhanda hazabaho gutegura igitabo cy'uburyo abantu bagomba gupiganira kugira ngo wa muhanda uzubakwe navuga yuko buriya amasoko ya Leta ni kimwe mu bintu binini ingengo y'imari ya Leta itangwamo amafaranga cyangwa amafaranga yagenderamo kuko ibirenga 60% burya Leta ibasha kubigura binyuze mu masoko ya Leta niryo janisha ubu ni janisha navuga yuko riri hasi kuko ubundi bigira muri 60% niho bigeze yego 60% eh 60% ariko iyo turebye noneho agaciro kwa kamasoko noneho mu cyo twita mu musaruro mbumbe w'igihugu biri hafi ya 15% no kuvuga ngo contribution cyangwa se uburyo itangwa ry'amasoko cyangwa uburyo Leta ibyo igura kugira ngo ibashe gukora
bitanga ikihe kigereranyo cyangwa se contribution sinzi uko ndi bubyite byunganira gute mu musaruro mbumbe w'igihugu. Noneho rero no kuvuga ngo nk'urugero nk'uko nari mbivuze hari ikintu kinini buriya gutanga isoko bivuze ndetse buriya ni na buryo bumwe leta ishobora kubakamo ubukungu kuko tuba tureba cyane cyane kuri buri muturage. No kuvuga icyo nshatse kuvuga biva ku muntu uri butapiganire rya soko ariko bikagenda bikagera n'uri burikore. Kuko no kuvuga ngo nimba leta igiye kuba ku muhanda irakora ku buryo abawupiganira baba benshi kugira ngo twirinde yuko amafaranga leta iri gusohora iyashyira mu bukungu bwayo yajya mu bantu bakeye. Ariko none ariko urabizi ko deje habayeho n'igihe cyangwa hashoboka n'ubu ko na leta yubaka ibintu byayo. Yego. Kubaka imihanda, kubaka amavuriro n'abaturage babatene n'amavuriro ya leta yubatswe na leta. Ndashaka kubanza kumva muzanyemo ijambo ngo gupigana. Babapiganwa nandi. Navuga nta nuhanga iyo bavuze ngo ivuriro rya leta ryubatswe na leta. Ryubatswe na leta kuko leta niyo yaryishyuye. Ariko leta iryubaka ikoresheje abaturage bo mu gihugu, no kuvuga ngo ni nka societe zanditse mu gihugu cyangwa se societe z'inyamahanga. Bitewe navuga ngo imiterere y'icyo gikorwa nimba ari igikorwa gihambaye kuko nituza kujya kureba turareba hari amasoko dushobora kwemerera yuko abari mu gihugu gusa nuvuga ngo societe zanditse mu gihugu gusa arizo ziyapiganira ariko ukagenda uko ubushobozi bugenda buzamuka cyangwa igikorwa kiba kinini tukaba twanafungurira n'abanyamahanga nabo bakibona muri ubwo buryo bwo kugira ngo icyo gikorwa kibase gushyirwa mu bikorwa. Leta rero ntabwo itanga amafaranga ngo irangize igende yakurikire noneho ibyishyiremo nubwo mu buryo bumwe butamwe itango ry'amasoko ya leta tugira buri uburyo bwinshi ubwo ni ntabajyanye muri byinshi hari uburyo nabwo leta ishobora gukoresha abakozi bayo mu buryo bumwe cyangwa ubundi ubwo tubyita mu kwiha serivisi turaza kubigarukaho ariko si byinshi ugereranyije n'ibikorwa n'abantu turaza kutubwira turi kumwe kandi na Bwana Murenzi Remo turavuga no ku buziranenge bw'ay'amasoko mu yoboye ikigo cy'igihugu gishinzwe kureba ibijyanye n'ubuziranenge kugera uyu munsi twumva ubuziranenge mu bicururizwa mu masoko asanzwe yende hoza atubwira irya Nyarugenge rya Kimironko rya Nyagasambu kera bajya bavuga ngo rirarema mwebwe muri aya masoko ya leta ubuziranenge ijisho ryanyu rigerayo mu buhe buryo. Murakoze cyane barore icyo ni ikibazo cyiza guhuza ubuziranenge n'amasoko ya leta. Wenda mpereye aho biva ubuziranenge buryo baba hose. Ubuziranenge ntiwavuga ngo ba mu isoko cyangwa ba mu rugo rwa kanaka. Ubuziranenge ni ikintu kigari kandi kigaragara mu bikorwa bya buri munsi bya muntu. Yaba ari mu masoko ya leta, yaba ari mu masoko asanzwe, yaba ari mu ngo zacu na sosiyete hirya no hino mu gihugu. Ubuziranenge rero mu masoko ya leta iyo tubuvuga tuba tureba cyane cyane ingingo zimwe na zimwe z'itegeko zishyiraho uburyo amasoko ya leta atangwa kuko amasoko ya leta hari ingingo nini ya 30 iri mu masoko ya leta mu itegeko rivuguruye rivuga ibyo leta igomba kubona ko bigomba kuba byujuje ubuziranenge. Iyo tuvuze rero kuzuza ubuziranenge tuba tuvuga cyane cyane yuko mu gihe hategurwa amasoko ya leta hagomba kwitabwaho amabwiriza y'ubuziranenge yashyizweho n'igihugu cyane cyane igihugu cyacu cy'u Rwanda. Ayo mabwiriza agena imiterere y'ibikoresho byose bishobora gukoreshwa mu masoko ya leta. Ndavuga ibikoresho ariko na serivisi uburyo itangwa.
ibyo byose rero bituma ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge kigira akaboko mu itangwa ry'amasoko, kuko ayo mabwiriza y'ubuziranenge ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge nicyo kiyafite, ndetse kikayashyira ku mugaragaro ku buryo ikigo cya Leta gishaka gutanga amasoko kigomba kwibanda kuri ayo mabwiriza y'ubuziranenge, kugira ngo igihe ibikoresho runaka byatanzwe ikigo runaka yakiriye imirimo kimenya yuko koko amabwiriza y'ubuziranenge yubahirijwe. Reka dufate ingero mudufashe kumva ibyo bintu uko mubigenza. Nka turi muri televiziyo, niba RB ikeneye kugura kamera nuvuga ko RB inyuri wanyu kugira ngo muyirangire aho kamera zujuje ubuziranenge ziri. Ntago navuga yuko ari ukurangira aho kamera zujuje ubuziranenge ziri, ahubwo icyo nshaka kugaruka nuko kamera zifite ubuziranenge. Ushobora gukoresha kamera bakakubwira yuko ifotora muri metero esheshatu, wayizana ugasanga irafotora muri metero eshatu. Hari ibigenderwaho by'ibanze biri tekiniki ugomba kwibandaho igihe utanga isoko ryawe. Ni ukuvuga rero ibyo biri tekiniki ni amabwiriza y'ubuziranenge ushyira mu isoko ryawe, ukavuga uti kamera yanjye izaba yujuje iki n'iki ngiki n'iki ngiki n'iki ngiki. Ibyo rero bigaragara mu mabwiriza y'ubuziranenge igihugu kiba cyarashyizeho. Icyakora ntibyabuza yuko ufite ibindi ukeneye wabyongeraho, ariko iby'ibanze icyo nakwita yuko ari umusingi n'ayo mabwiriza y'ubuziranenge agomba kwibandwaho, kugira ngo nawe nibakuzanira ya kamera uzamenye uburyo navuga uyikorera evaluation, umenya ngo ese uyisuzuma ukavuga uti ya kamera yaje kuko yujuje ABCD. Ibyo rero ntekereza yuko mu masoko ya Leta ni ikintu gishyashya cyajemo, kuko Leta igomba kubona ibyujuje ubuziranenge, Leta igomba kubona icyo umuntu yasabye, kuko twagiye tubona mu myaka yashize aho byari bigoranye kubasha gukora iryo suzuma umuntu atarabivuze mbere mu masoko yatanzwe. Amasoko kansubire muri RPPA deje joyeuse atubwire ubwoko bw'amasoko mukunze cyangwa se Leta ikunze gukenera. Aba mu bihe byiciro muravuga serivisi mukavuga muti ariko n'ibikorwa remezo nayahe? Murakoze. Ubundi amasoko ya Leta itanga ari mu byiciro bitatu. Hari amasoko twita ko ari ay'imirimo, hari amasoko ajyanye na serivisi, ngira ngo serivisi ijambo serivisi ritangiye gukoreshwa mu Kinyarwanda. Serivisi rero zibamo amoko abiri, hari serivisi z'impuguke na serivisi zitari z'impuguke. Noneho hakaba n'icyiciro cy'amasoko y'ibigemurwa. Mpereye ku masoko y'imirimo, ubwo tuba turi kureba ibintu bijyanye n'ubwubatsi muri rusange. Nicyo twita imirimo, cyangwa se wenda ibindi navuga ngo bikorwa bikoreshwa imbaraga nimba ariko nabyita, ariko ni ibikorwa remezo muri make. Yubakwa ry'imihanda, amashanyarazi, ibintu nk'ibyo. Mu kiraho rero reka mbaze muri RSB ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge, ubwo ni ukuvuga ko niba Leta ikigo cya Leta cyangwa se minisiteri, sinzi ubu turi buze no kumenya abajya kuri iryo soko, ariko wabanza ukanabatubwira ni bande. Ni iyo tuvuga ngo amasoko ya Leta itanga amasoko ni iyihe, ni ku ruhe rwego ko natwe batubwira ngo nawe uri Leta ahubwo Leta itanga amasoko muri ubwo buryo mwagennye ni iyihe? Ni inzego za Leta zigenerwa ingengo y'imari. Ingengo y'imari ya Leta ubu tumaze kugera ku nzego 212, ariko noneho hari n'izindi nzego, ariko ubwo ndavuga izo tureberera cyane muri RPPA. Ariko hari n'izindi nzego zitanga amasoko zishobora gukoresha ingengo z'imari ariko iturutse mu byo bacuruje.
Natanga nk'urugero nk'ibigo bya bikora imirimo y'ubucuruzi ariko bisa naho bishamikiye kuri Leta. Icyo gihe buriya amabwiriza hari itegeko rigenga amasoko ya Leta rireba nyine abo bagenerwa ingengo y'imari, ariko hari n'andi mabwiriza agenda ashyirwaho n'ikintu na Minisiteri ishinzwe ubukungu agaragaza uburyo bazitwara, ndetse amenshi muri ayo buriya anashyirwa yemezwa n'inama y'ubutegetsi bw'igihugu bw'icyo kigo kiba gikora ubucuruzi nk'urugero. So kubireba twebwe nka RPPA n'inshingano zacu twibanda cyane kuri bya bigo bigenerwa ingengo y'imari buri mwaka, biba bigomba gukora ibikorwa runaka. Muzi yuko iyo tugiye mu nteko ishinga amategeko nyakubahwa Minisitiri w'Intebe agaragaza ibikorwa Leta izakora, ndetse mujya munabona Minisitiri ushinzwe ubukungu yerekana bije buri mwaka. Iyo bije rero imaze kwemezwa igenda noneho ishyirwa mu bikorwa. Buri kigo kiba gisabwa gukora igenamigambi noneho ry'amasoko. Ni ukuvuga ko ibyo bigo bikoresha ingengo y'imari ya Leta. Yego. Hanyuma nibyo bijya ku isoko rya Leta bikeneye bya ndi mu isi imirimo serivisi yo kugemurirwa n'ibigemurwa, nimba mukeneye amazi, nimba mukeneye impapuro. Yego. Murakoze cyane. Icyo ndacyumvise kandi singe wibarizaga nabarizaga n'abadukurikiye. Reka mpere rero ku cyiciro cya mbere cy'isoko rijyanye n'imirimo. Mu buziranenge niba namwumvise neza deje wa RPPA mu buziranenge mwebwe nko mu isoko ry'imirimo ndashaka kumva aho muhurira nabyo. Leta ikeneye kuba ku muhanda. Amafaranga yarayatanze, akarere karayasabye, ndibwa kuturere dukoresha ingengo y'imari. Arabi ikeneye kugura kamera, ikeneye kugura n'ibikoresho n'ibi kuvugurura studio, itanze isoko. Ubwo mwiyubakwa ry'ibyo bikorwa mpere ku mirimo mujyamo mute mu buziranenge, itegeko ribahuza rite n'ibi by'iri soko? Murakoze cyane. Kuri icyo kibazo kijyanye na masoko ajyanye n'imirimo, navuga yuko mu by'ukuri imirimo umuntu arabanza akayivuga, ukavuga uti ndashaka yuko nzuba ku muhanda wa metero ubugari zaba ufite metero esheshatu urugero, hanyuma izaba ifite kushe ebyiri cyangwa kushe eshatu. Iyo mvuze kushe bijyanye n'amabwiriza y'ubuziranenge runaka. Ibyo byose naho ngaho abivugira. Amabwiriza y'ubuziranenge aba yarashyizweho n'igihugu cyashyizemo amafaranga menshi mu gukora amabwiriza y'ubuziranenge kugira ngo tugere ku byo dushaka. Iyo tuvuze umuhanda, ntago ari umuhanda, hari umuhanda wa kaburimbo, hari umuhanda usanzwe uhuza uturere kubera ko hari ibicuruzwa runaka bigomba kuva ahantu hamwe bigana ahandi. Imihanda nayo iri ubwoko bwinshi. Ariko iyo uvuze ngo ngiye kubaka umuhanda, ntago watanga isoko kuvuga ngo ndashaka kubaka umuhanda ngo urekeraho. Uravuga uti ndashaka kubaka umuhanda, kongeraho ndashaka kubaka umuhanda wa kaburimbo, ugomba kuba ufite n'ubuziranenge. Ubwo ni ubuziranenge. Ugomba kuba ufite uburebure bungana gutya, kuko turapima tukareba yuko koko bwa burebure wavuze ari bwo. Ndavuga iyo bamaze kuwuguha, ugomba kuba ufite ubugari bungana gutya, ugomba kuba ufite kushe ebyiri cyangwa eshatu, umubyimba ebyiri cyangwa eshatu, ukabivuga. Ukabivuga mbere isoko ritaratangwa kugira ngo ryasuzuma rizorohe. Kandi isuzuma ntago ari ngombwa yuko rikorwa n'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge gusa. Uko wabivuze ukabishyira mu mabwiriza utanga, ugaha amabwiriza abazagufasha gukora iyo mirimo, bigomba kuba koko ari nabyo bihari igihe akazi karangiye. Ibyo rero twe aho tuzira ni mu gukora n'ukureba y'amabwiriza y'ubuziranenge ukayashyiramo mbere kugira ngo ryasuzuma rizorohe, ryakorwa n'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge, waryikorera wazana undi muntu ufite ubumenyi, ububasha bwo kuba yareba koko yuko bya bindi wavuze byuzuye. Ibyo byose murabizi muri iyi mihanda ibikorwa remezo binini bigira n'abakora ibyo bita surveillance.
isuzuma bamwe bakora surveillance rero nta kindi bareba bareba yuko bya bindi bavuze mu isoko bya bindi leta yasabye yuko ari byo koko bamo baraguha ibyo rero ntago wabivuga ukoresheje amagambo gusa ahubwo ubivuga ukoresheje bwa buryo buri technique bukubiye mu mabwiriza y'ubuziranenge aba yarashyizweho n'igihugu aherereye mu kigo cy'igihugu ibikoresho niba bakoreshamo na sima cyane rwose bivugamo kuko sima ziri ubwoko bwinshi igihe urimo urategura ibyo bikorwa sima bitewe n'ubukomere ushaka hari sima zo kuva kuri 52 z'ubukomere ikajya kuri 42 y'ubukomere ukajya kuri 32 z'ubukomere ubu ngubu u Rwanda rimo ranakora 22 bitewe n'ahantu uzayikoresha ibyo rero ubivuga hakiri kare ukavuga ubukomere ushaka ugakora na reference niko nabyita kuri amabwiriza y'ubuziranenge ahari bivuga ngo mwebwe na RPPA mu mikorere n'imikoranire mureba niba bya bitabo bihamagarira abantu gupigana cyangwa niyo nizo nyito mukoresha ibitabo bihamagarira abantu gupiganirwa amasoko mushobora mu gihe runaka gutungura nk'ikigo muti nimutuzanire turebe mujya kureba uko utwo tuntu tw'ubuziranenge batwitayeho oya niko itegeko ribategeka rirahari itegeko rirabivuga neza ahubwo utabikora niwe cyabi ari ikibazo ariko ndavuga mwebwe nk'abashinzwe gutsura ubuziranenge atari ukureba gusa ngo isima zinjira mu gihugu zizakoreshwa mu nyubako zinyuranye ya imihanda yaba zujuje ubuziranenge ahubwo mushobora no kujya kureba ngo ariko aba bantu bakoresha ingengo y'imari ya leta baba bibuka ko mu standard ibipimo bizagenderwaho ari itegeko ko bigaragazwa muri za dawo cyane rwose amagara gupigana cyane rwose biri mu nshingano zacu turabikora umunsi kuwundi dukorana na RPPA dukorana n'ibyo bigo tugakorana n'izo kompanyi twavugaga zikora surveillance igihe badafite ubushobozi bwo kubyikorera bashobora kuduhamagara tugatanga iyo service service mwatubwiye muti leta ishobora gukenera gutanga isoko ku bijyanye n'imirimo service n'ibigemurwa singiye kubabaza ngo ni hehe cyane amasoko ya leta akunze kuba yiganje ariko nanone mwari mwatubwiye muti agira abayitabira kugeza uyu munsi amasoko rusange akinguriye abantu bose ubundi ya yandi twavuze abaturage tuzi tujya kwiguriramo ibyo dukenera aya ya leta yo yitabirwa nabandi mu buhe buryo murakoze no kuvuga ngo aya leta kuko buriya tuba tureba nkuko deje wa RSB yarabivuze hari ukwita ku kintu cy'ubuziranenge mu bikorwa ariko buriya n'ikindi kintu twitaho mu masoko ya leta ni n'ubushobozi bugiye kurikora gukora iryo soko uko buhagaze ubwo tuba tuvuga ubushobozi bwaba ari ubushobozi technique bwo gukora iryo soko cyangwa se ubushobozi bw'amafaranga n'ubushobozi bw'abakozi abaherekanye bagiye kubikora rero iyo wujuje ni ukuvuga ngo igitabo ubundi kigena amabwiriza y'ipiganwa byose umuntu abishyiramo kugira ngo bitagira uwo byatera urujijo buri muntu wese yibonemo ariko nanone mu rwego rwo kugira ngo hatagira abakumirwa kugira ngo hadatangazwa hari byo bajyaga bavuga ngo bajya badoderaho abantu isoko ngira ngo mujye mubyumva urwego rw'igihugu rishinzwe gutunganya amasoko ya leta ari rwo RPPA bitewe n'imiterere y'isoko ndetse kimwe mu kiri no mu itegeko rishyashya ubu ngubu turi gukoresha nko ku masoko y'imirimo ubundi tubashyira mu byiciro ni ukuvuga ngo ibyo byiciro biba bivuga ngo ba rwiyemezamirimo bujuje ubushobozi bungana gutya hari ibyo twita tanova wenda nk'urugero igera kuri uru rugero bashobora gupiganwa mu cyiciro cy'ikirenga nimba ariko navuga ngo turaba tureba amasoko arengeje miliyari 2 ariko uko bigenda bimanuka hari naho tugira tukavuga tuti iri soko rishobora gupiganwa na sosiyete noneho zikinjira mu masoko tuvuge abana b'abanyeshuri wenda barangije muri kaminuza na abenjeniyeri
nabo barashaka gutangira kwinjira mu masoko ya leta urumva baba bashinze societe nshyashya nta burambe wenda bafite ariko noneho abakozi bari mu iyo societe ubona ari abantu babasha kubikora nabo baroroherezwa ikitegeko ryazanye nuko dufasha abantu mu cyiciro runaka buri muri buri cyiciro kikibona mu masoko ya leta ubu kugeza ubu mu bijyanye n'imirimo dushyira mu byiciro yaba ari abakora ibikorwa remezo nyine byo kubaka ariko noneho n'ababakorera supervision ni ukuvuga ngo bakurikirana bya bikorwa ndetse n'abakora inyigo kuko buriya isoko rya ry'ibikorwa remezo ribanza kugira inyigo muzi mujya mwumva hari abantu bavuga ati ingingo yakozwe nabi ibyo mu rwego rwo kubica nyine no kubaka bwa bushobozi bw'abantu bakora inyigo no kureba ese mwebwe muri mu kicho kibasha gukora izihe nyigo noneho rya soko kugira ngo twizere ko byibuza uwakoze inyigo yayikoze neza ugiye kuyikora rero no kurikora nawe inyigo abagomba kubanza kuyirebaho akayemera kuko nawe ubwo twizera ko afite bwa bushobozi bwo kureba mu iyo nyigo akavuga ati koko nkurikije imiterere y'aha hantu inyigo niyo nuzarikurikirana akabigira ibye mbere yuko isoko ritangira noneho gushyirwa mu bikorwa ubwo bushobozi bwemezwa nande kuvuga ngo iritsinda ry'abantu iyi company ifite ubushobozi yujuje ibisabwa kugira ngo ibe koko yakurikirana surveillance yakurikirana ikorwa ishyirwa mu bikorwa ry'iki gikorwa ubwo bushobozi bwemezwa nande yego no kuvuga ngo mpere nko ku kiciro cyo hasi uko wenda ari cyo gishobora gutera impungenge no kuvuga ngo buriya ikiza nuko dufite professional sinzi professional body cyangwa se biriya bigo bitanga ubuhanga si amasosiyasiyo y'ubunyamwuga no kuvuga ngo ku rwego rwo hasi nimba ari umu engineer uvuze ngo narangije muri kaminuza diplome yo ndayifite ariko se wiyandikishije muri iryo koraniro ry'abanyamwuga nabo bakwemera nk'umuntu ushoboye mu rugaga rw'abanyamwuga yego wariyandikishije barakuzi barakwemera nabo hari izindi kriteri cyangwa hari ibyo bareba kugira ngo baguhe cyakemezo icyo cyemezo turakigusaba natwe iyo ugiye kuza kugira ngo tugushyire mu cyiciro ni ukuvuga ngo werekana yuko mu rugaga bakwemera wongeramo wenda na CV akenshi tuba dushaka kureba wenda koko wararangije nibyo ariko ushobora kuba hari ahandi wagiye ukora ahantu hatandukanye imishinga wagiye ukoramo kugira ngo twumve yuko hari ibyo wumva mu byo usabira kugira ngo nawe utangire kwikorera hanyuma noneho uko tugenda noneho tuzamuka tugenda noneho dukurikirana bwa bushobozi wagiye uko wagiye ukora amasoko yabanje kuko icyiciro cyo hasi cyorohereza abashyashya ku kigero runaka ariko kuzamuka tugenda tugukorera ubusesenguzi dukurikije amasoko yandi wakoze wayakoze ute warayishe kuko buriya iyo umuntu aje gusaba icyiciro muri RPPA duhita twandikira urwego yavuze ko yakozemo amasoko ese yabikoze ate icyo wenda ni ikintu kitaturibuze kugira mu ikoranabuhanga ry'amasoko ya leta ni ikintu kitaragera mu ikoranabuhanga ngo duhite tubibona kuko tuzajya tubasha gukurikirana nimba waragiye ugiramo imbogamizi kuko buriya communication zose cyangwa se guhererekanya amakuru bibera mu ikoranabuhanga hari ikindi cyiciro kigiye kujyamo twita contract management uburyo amasezerano yagenze rwemezamirimo witwaye nabi tuzajya tumubonera muri guhererekanya amakuru kwabaye hagati y'urwego rwamuhaye isoko nawe kuri iki gihe rero iyo bemeje bati yarikoze neza nta bibazo yagize habaho buriya n'igihe cyo kwakira ibikorwa mu buryo navuga ngo bw'agateganyo ariko noneho hakazabaho n'uburyo bwa burundu ni ukuvuga ngo ibyo byose iyo tumaze kugenda mubireba noneho mukabemera yego tukabemera ufite ubwo bushobozi bavuga ku kibazo cy'ubushobozi ariko nanone ubu buryo bwo kujya mu rugaga wenda abantu bakirangiza ishuri bashaka nabo kujya mu mirimo ubumenyi akademike barabufite ariko barahageze bati twe turi ba siniya twe tuzabemeza
Ubwo mujya muhura n'abavuga bati ko bari abantu bakuru batubanjirije mu murimo batarimo kutwakira. Ntabwo icyo kibazo turakigira cyane cyane yuko buriya ya seniority ngo twe turaba senior mwebwe nibwo mukiza. Senior yaba wenda mu masoko umuntu agiye gupigana ikicira arimo. Ariko mu kwemerera umuntu mu byukuri kujya mu rugaga nyirango nabo n'icyo baba bifuza nk'urugaga. Kuko nabo baba birinda gukora mu kajagari n'abantu bakwangiza izina ry'umwuga. Nanashishikariza yuko nyine abantu sinkora publicity y'ingaga ariko ni byiza kugira aho ubarizwa kuko nabo hari ibindi bakongera yaba ari ubwo bumenyi barabigufashe kujya mu mahugurwa yisumbuye uri bubashe kubona ayo mahirwe nyine yo kujya mu masoko cyangwa n'ibindi. Ni byiza yuko tudakorera mu byo nakwita nk'akajagari ngo umuntu yumve yuko yigenga kuko afite diplome ntihagira urwego rumureberera Rwanda ruvuge ruti uburyo uriya muntu yitwara mu mwuga nibwo ngira ngo mu bihugu byateye imbere muzi ko ushobora kuba uri n'umucamanza ariko babona uri umuntu utitwara neza wenda ukunda nko nk'agatama cyane ku buryo usa n'urengereye baragucyaha. Tuba twizeye yuko iyo uri mu rugaga byibuza hari ibyibanze wujuje ibindi dusigaye tuburebera mu mirimo wakoze noneho uko ugenda ukora n'iyo mirimo ugenda uzamura ubushobozi bw'amafaranga ugenda uha akazi kuko n'abakozi ubasha kuba ufite turabareba n'abaye bakozi afite ese arabishyura ku gihe ese atabatangira bwiteganyirize bw'abakozi ibyo byose turabireba. Ni ukuvuga ngo mu masoko ya Leta hazamo umuntu twamaze kureba yuko atirengagije n'andi mategeko ari mu murongo mwiza w'igihugu ariko agiye no kudukorera bya bintu uko tubyifuza. Uko mubyifuza bigaruka yego deje wari usabye umwanya. Icyo nashakaga kumwunganiraho ni ikijyanye n'ubushobozi nk'uko mwabivugaga. Ubushobozi bugaragara cyane cyane mu ngaga zitandukanye z'abanyamwuga. Muri gahunda ya Leta hari gukomeza kongerera ubumenyi abasohoka mu mashuri ntibirangirire gusa mu mashuri kuko yasohokanye diplome runaka yabonye ahubwo kugira ngo akomeze kongera ubumenyi. Muri iyo gahunda rero dufatanije n'izindi nzego ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge cyashyizeho gahunda iyo twita personnel certification. Ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kuba guhabwa ikirango cy'ubuziranenge yuko abashije gukora ibintu runaka uhereye kuri diplome ye akiyongeraho akuzuza amabwiriza y'ubuziranenge n'ubundi asanzwe ari mpuzamahanga muri cya cyerekezo cyacu cy'igihugu cyo kugira ngo abantu bakomeze kongera ubumenyi ejo n'ejo bundi n'ubwo bumenyi tube twashobora no kuba twabwohereza mu mahanga. Kugira ngo tubwohereze mu mahanga birasaba yuko baba bafite icyo nakwita ibirango by'ubuziranenge mpuzamahanga ku buryo umuntu ajya mu kazi niba ari umwubatsi ndavuga umwubatsi usanzwe utereka ibuye kurindi ntaba yararangije muri TVT cyangwa muri IPRC gusa ahubwo akabona n'ikirango cy'ubuziranenge cyemeza yuko koko uyu muntu ashoboye gukora ibintu runaka. Ibyo rero tunabihuje n'amasoko ya Leta bizafasha cyane kugira ngo hamenyekane kanaka afite ubushobozi bwo kuba yatanga serivisi runaka kandi kinyamwuga. Ibyo birango mubiha abishyize hamwe nka company mubiha n'abantu ku giti cyabo bavuga bati maze imyaka nkora ibi tuvuge nuko naba ntanze ingero zenda ziri hasi cyane ariko reka tuvuge nk'umuntu uvuga ati jyewe maze imyaka iniyi mfite icyarahani cyanjye ndoderaha ndabizi ndazwi hano muri uyu mujyi akavuga ati ndazwi n'inge udoda amakote ya runaka na runaka umuntu ashobora kuza mukamuha ikirango ariko ibyo ntibidukereze turimo kuganira ku masoko ya Leta. Yego birashoboka cyane birashoboka apfa kuba yujuje ibisabwa n'ayo mabwiriza mpuzamahanga y'ubuziranenge kuko abagomba kuba agaragaza biritabirwa muri aba ba rwiyemezamirimo kangaruke ku nsanganyamatsiko turiho biritabirwa ko ba rwiyemezamirimo b'abanyarwanda bafite amakampani bazi wanyu bamenye ko ari inzira ya ngombwa bagomba gucamo
kugira ngo barusheho kugirirwa icyizere muri aya masoko ya Leta cyangwa se muri ya mikorere n'imikoranire uragisubiriza rimwe RPPA mu byangombwa isaba abapiganirwa amasoko ya Leta hazamo n'icyo cyemezo mwakise ikirango cy'ubuziranenge yego baragisaba navugaga yuko iyi ngi ari service nshyashya navuga ni nshyashya nishya nta nubwo irinjira mu mategeko yose ahubwo ubungira ngo RPPA cyo yasabaga ni ikijyanye n'ingaga runaka umuntu aherereye aherereyemo kugeza ubu ariko twaje gusanga yuko baba bakeneye nibindi bitari byo mu rugaga gusa ahubwo kwerekana kubasha kwerekana neza yuko icyo kintu ashobora kugikora akaba yakora nibizami runaka bimwemerera kujya kuyindi level y'ubumenyi mushingira kuki dushingira ku mabwiriza mpuzamahanga y'ubuziranenge kuki yo mujya kuvuga muti iyi company ivuga ko ishoboye gukora imigati cyangwa se ishoboye gukora bloc ciment kamfate ingero zibishoboka iyi company cyangwa se uyu muntu washinze uru ruganda rutono rumuceri turumva yakwemererwa kugemurira ibigo by'amashuri umuceri kuko umuceri wa utonora neza ubwo bushobozi kugira mu mwemerere mu cyo cyemezo cyuko abishoboye mwa mwaciye muzihenzira cyangwa we yaca muzihenzira kugira ngo abagereho we namwe mu bantu mu biro muri abantu bakomeye services zacu zirafunguye zirina navuga yuko n'uburyo bw'ikoranabuhanga ushaka kuzigeraho wese zigeraho ubu tumaze kugera companies zirenze 58 zitabiriye ibyo birango by'ubuziranenge mpuzamahanga ku buryo ibyo tureba mu zukuri nk'uko ari ubibajije ni nk'ibintu bitatu by'ingenzi icya mbere ni ubumenyi iyo company ifite no kuvuga abakozi bayo ubumenyi buhari bwo kuba koko bakora ako kazi icya kabiri ni icyo umuntu yakwita infrastructure zihari zigaragaza ese abantu ko bavuga ngo batonera umuceri nk'uko batanze urugero bafite koko ibikoresho bishobora kwemera gutonera umuceri mwiza ugasohoka wujuje ubuziranenge icya gatatu tureba n'uburyo n'imikoranire n'uburyo buzuza amategeko asanzwe hari mu gihugu kuko hari amategeko agenga iyo mirimo tukareba yuko ayo mategeko yuko koko yose yubahirijwe hanyuma tukabaha icyo kirango cy'ubuziranenge ibyo bintu bitatu rero nibyo duheraho kugira ngo tumenye ko company runaka ishobora gutanga serivisi bitewe n'ibyo ikora tukareba ubumenyi tukareba infrastructure tukareba ndetse n'uko n'amategeko yandi yubahirizwa mutubwi ibigo biri muri za 50 umuntu yatekereza ko bikiri bikeya n'ubwo bwinshi buhera kuri kabiri ariko reka ngaruke mu masoko ya Leta barwiyemeza mirimo bari mu masoko ya Leta uyu munsi mumaze kugira mu bitabo byanyu mufashe bya byiciro byose mwavuze abakiciro cy'abatangizi abageze hagati n'abashobora gupiganirwa amasoko manini barangana iki murakoze nanabaza ngo muranyuzwe cyangwa murakifuza ko nabandi bazamo murakoze bagera mu 10,000 abo tumaze kwandika mu ikoranabuhanga ry'amasoko ya Leta ariko nanone mvuze ngo turanyuzwe na ntabwo ari bibi cyane kubera ko muri buri cyiciro dufitemo ba rwiyemezamirimo bapiganira amasoko ariko byaba byiza biyongereye impamvu wenda mbivuga nuko Leta niwe muguzi munini ariko mu kuba umuguzi munini ngira ngo hari n'ikindi mujya mwumva bavuga ngo Leta nubwo ari umuguzi munini ikunda gukomeza guhaha ihenzwe dugikomeza gukorera ubushakashatsi no kuvuga ngo kubera yuko ya masoko nubwo yaba ari icyiciro cy'imirimo imirimo iragenda nayo igenda ijye mu byiciro usanga wenda hari icyiciro cy'ikirenga nimba aricyo navuga nk'ubu ngubu dufitemo company cyangwa societe zitageze no muri 20 bivuze ngo rero iyo urebye ibyiciro muri rusange ko ari binini hari aho usanga hari abapiganwa benshi
nk'urugero navuga ku bw'amahirwe y'ukenera serivisi ngo ni loi de l'offre et de la demande. Yego. Ubwo icyo gihe uzakenera serivisi niba hari benshi bayipiganirwa afite amahirwe. Afite amahirwe yo guhendukirwa. Niho na ahari bake rero. Ahari bake ya rero urumva amahirwe nayo agenda agabanuka. Nabo barahenda. Eh bashobora guhenda. Nako ni nako bimeze iyo turebye mu mibare baba leta ikomeza guhendwa rero kuko inshingano zacu ari kugira ngo koko leta yishyura ariko yishyure icyo bita value for money kwishyura ingano koko yenda ibisa no kuvuga ngo ibyo twe twishyuye be bisa nibyo duhawe ariko n'igiciro yaba ari hagati yacu uwo twaguzeho kibari igiciro mu byukuri kiri reasonable. Nubwo hari uburyo buhari bwo gushyiraho ibiciro ngenderwaho bukiri kunozwa ariko nanone tubona yuko dukeneye kunoza uko ibyo biciro bishyirwaho ariko dukeneye n'abandi benshi kugira ngo baze eje mu masoko asanzwe ngo ndashaka kwifashisha iryo gereranya ngo numve ko no muri mu itangwa ry'amasoko ya leta byaba bitabamo mu masoko asanzwe nk'ubu ni muvaha mu uburyo mufite bwo kugera aho mwaturutse uciye nko ku isoko gahagarara harazabishenye gahagarara ugahagarika imodoka ku ruhande utereka ngure ibase y'inyanya baravuga tugavuye mu modoka arayafite ubugavuye mu modoka arayafite ntabwo byaba binaza ku masoko ya leta bavuga ati leta sigi yabura ku buryo bayihenda nkana kuko batekereza ko leta itagibura amafaranga ntabwo ibyo bibamo ni nayo mpamvu buriya nyine icyo na nkikomojeho cyo gushyira ibiciro ngenderwaho kuko ibyo byabaho birashoboka ko byabaho cyane ndetse turanabibona hari aho ujya hari n'ikiganiro ningize gukora kuri arabiye bambaza batari ko ni gute ikaramu ku isoko nda dushobora kuba tuzi yuko igura ijana ariko tukabona leta hari nk'ikigo cyayishyuye wenda 300 ubwo biba byagenze gute nyine wayibwiye ko yayiza yayigemurira amakaramu yaje muri uwo mwuko uvanga ari ku leta yafite nibyo tukiri kwigaho kuko buriya n'inzego zitanga amasoko nabyo hari ibyo bizigomba kwitaho no kuvuga ngo hari concept hari yo kuvuga ngo uwaciye makeya niwe leta izaha isoko ariko hari ibyo nakwita nka nimba nabyita mari practice sinzi uko ndi bubyite imyitwarire itari myiza ku bantu bamwe batanga amasoko aho nimba wenda ibintu ari byinshi tuvuge muzakenera nk'ibintu bigera muri 50 ariko ugasanga icyo muzakenera cyane rwemezamirimo yakigize yagihenze ariko ibindi bisigaye yashyizeho makeya kuko mutazabikenera cyane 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 tubona muri mu byo twita framework contract cyangwa se n'amasoko yo guhora ibintu kenshi y'ubyaka kenshi dushaka dukunda kubonamo ibintu by'imitwarire navuga itari nziza kuburyo ushaka kugenda ukasanga kukigeranyo kuri average ko kwa muntu yaciye make ariko wajya mu busesenguzi bw'ibiciro ugasanga wa muntu ntabwo ariwe wahendukiye leta ibyo niyo tunabakoresheje amahugurwa dukunda kubibakangurira ni ukuvuga ngo ubundi iyo uri gukora ubusesenguzi bw'isoko nimba ari ibintu 50 ureba ku giciro cya buri kintu kuko ubundi itegeko rivuga yuko rwiyemezamirimo watanze igiciro kiri hejuru cyane mu buryo bukabije cyangwa kiri munsi cyane mu buryo bukabije buriya ntabwo inyandiko ye y'ispiganwa yemerwa ariko ibyo ngibyo nimba navuga ngo navuga ko ari imyitwarire mibi cyangwa se uburangare kuri bamwe batanga amasoko ari nabyo dukunda kubakangurira ibyo ni ibintu by'ingenzi umuntu abagomba kwitaho uwo muntu ninde uwo muntu rero ni zanze ngo navuze 2010 handi bishenyi ni wowe n'ufite yabase y'inyanya none muri mu bireba leta uwo muntu ugiye kureba utwo tuntu twose akadusesengura akaba yanavuga ati uyu arimo kuduhenda cyangwa se yashyizemo akagakoryo azaduhenda uwo muntu ninde yego mu itangwa ry'amasoko ya leta buriya buri rwego rugira umukozi ushinzwe gutanga amasoko ariko hejuru ye habaho n'utunama dushinzwe gutanga amasoko nubwo ngo uwo mukozi cyakora no gutegura no kuvuga ngo nimba hari
Departement runaka wenda niyo muri Arabiye iravuga iti tuzakenera amakamera. Tuzakenera amakamera 50 muri ingengo y'umwaka w'ingengo y'imari. Icyo gihe icyo tubasaba bwa mbere nuko bakora icyo twita market research cyangwa se kujya ku isoko kubanza gushakisha kumenya izo kamera bifuza ari byo deje RSB yavugaga ni kamera zujuje ibiki ubwo mugatangira mugasobanura kamera mushaka zaba zujuje ibiki ese ku isoko ubu izi kamera zihagaze gute mu bijyanye n'ibiciro mukabona yuko ziri mu hagati wenda ya miliyoni na miliyoni ebyiri ibyo bikavaho none muga kuri buri kamera bitewe n'ubwoko ubwo ari bwo wenda mukavuga muti ubu ngubu mu by'ukuri nimbari 20 tukabona izi kamera izo twifuza ari nka miliyoni imwe zihagaze ubwo turakubana 20 iyo hihinduka bije muteganyiza icyo gikorwa iyo raporo mukayikora noneho mukayishyikiriza wa muntu ushinzwe gutegura isoko ushinzwe gutegura isoko na waritangaza yagiye ashyiramo ikamera twifuza ni yujuje ibingibi nibi ibasha gufotora muri metero 6 ingana irya izawe ndifite bize accessoire garantie cyangwa se umuntu uzayiduha ashobora ku aramatsayi duhaye twone dakora agomba tuzayidusubiza gutyo tuzamara umwaka tuyitestinga gutyo gutyo ibyo byose bikaba bizwi n'upiganira isoko akabishyira mu mucyo systeme iriya ikoranabuhanga abantu bagatangira bagapiganwa noneho iyo isoko rifungutse iyo hagiye kubaho ubusesenguzi ntago ari wa mukozi waritangaje wenyine ugenda habaho utunama noneho dutanga amasoko utunama tugomba kureba muri ya research ubundi muba mwarakoze mujye mbere yuko mutangaza isoko icyifuzo n'igiciro cyari gihagaze gute bimeze gute noneho igatangira kajya noneho mu kureba aba bantu bapiganwe ese baduciye amafaranga ajyanye n'agaciro k'iyi kamera uko twayibonye ibyo byose baba bagomba kubireba nimba harimo kamera igisesengura rirakorwa abatanze abavuze ko bazitanga bazizana badahari abavuze ko baha arabiye izo kamera ubwo ntibahari ntabwo bahari bo bamaze gupiganwa batanze inyandiko zabo babwiwe kamera zikenewe ibyo zaba zujuje umwe akavuga ati nazibahera miliyoni 40 undi ati nazibahera miliyoni 15 ndatari kongye no kuri miliyoni 4 nazibaha izo kamera bishobora kuba ari nkuko bishobora kuba bimeze aha abantu baricaye abo bagiye kwicara nibo twavuze bagiye guhagararira leta yego nibo bahagarariye leta mu kureba neza nimba ibyo twasabye umuntu wazanye igide wapiganwe yamaze kubyerekana ubundi akenshi hari ibikoresho tunasaba ko n'amafoto aba arimo yewe hari n'ikigihe kigera babantu bapiganwe bagasabwa no kuzana sample ni ukuvuga bakareba neza ko ibyo kwerekana koko ibyo twasabye ari byo bazaduha ibyo nabyo bikagira uburyo bwo kubyemeza hanyuma noneho tukavuga tuti rwiyemezamirimo uyu n'uyu turabona babyemeje kuko ni ukuvuga ngo n'ubusesenguzi bugira ibyiciro icya mbere ni ukubanza ukareba uti bitewe n'isoko uyu rwiyemezamirimo yujuje ibyangombwa kuko ni ukuvuga ngo mu byangombwa yemerewe kuba muri iki cyiciro cyapiganirwa iri soko yego yanatanze n'ibyangombwa byasabwe kuko hari n'ibyangombwa buriya dusaba yishyura imisoro ya leta nimba se hari deni arimo leta ry'imisoro ese leta yo imwemera nk'umuntu nubwo uri mu misoro wapiganira amasoko icyo bakacyemeza ese yishyura ubwiteganyirize bw'abakozi biterwa n'ibyangombwa baba bashyizemo ibyo binavuga ko ari administrative iby'ibyangombwa barabyujuje ubushobozi uko tubibona n'uburyo icyiciro cyarimo aracyujuje noneho tukajya mu yindi noneho kureba bya bintu uburyo yateguye ubwo ibyo kuri urwo rwego rwa mbere bakabireba ku bantu bose bavuze ngo twazibaha niba ari kamera twafasheho urugero icyo cyarangira bashobora kugira uwo bakuramo cyangwa ntakomeze bakajya ku rundi rwego noneho bwo kujya kureba wa muntu ntabwo aba ahari
we abaya kandi ko bari mu kumwigaho na ntabwo babiza uretse uko itegeko buri ya riteganywa riteganya iminsi isoko ritangazwamo n'igiye rifungukira n'iminsi mugomba kuba mwakoze ubusesenguzi noneho n'ibindi bikurikiraho igihe mugomba kumubwira yuko ubusesenguzi bwakozwe gutyo tugenda dutanga inzego zitanga amasoko zigenda zibabwira aho bigeze nimba ariko nabyita ariko ukiraho noneho deje wa RSB ubwo niba ikigo runaka cyangwa se akarere cyangwa intara cyangwa ministeri bifuje gutanga isoko bakaryandika bakaritangaza abantu bagapiganwa rya bisoko ry'imirimo mwatubwiye service ndetse n'ibigemurwa bigaragaye ko ibirimo gusabwa bitakemewe ku isoko cyangwa se bitagihari cyangwa bitujuje ubuziranenge musaba ko muri kwa kuvuga ngo nge nzabibagemurira hajyamo cyakemezo mwakise cy'ubuziranenge mpuzamahanga murakoze bashobora kugura ku isoko rya magendo marché noir ariho hahendutse murakoze impamvu n'iri tegeko ryagarutse ku kintu cy'ubuziranenge no kugira ngo leta ibone ibyo ishaka koko no kuvuga ngo kimwe mu bigomba kuranga ibitangwa n'ubuziranenge no kuvuga ngo cyangombwa cy'ubuziranenge cyakirango cy'ubuziranenge kigomba kuba kiri muri bimwe muri bya bindi bisuzumwa kugira ngo yavugaga mu kanya yego kugira ngo tumenye koko cyangwa se inzego za leta zimenye neza yuko ibyo zibonye byujuje ubuziranenge hari ibirango rero byinshi mu gihe upiganwa huko aya masoko na tagurike kiganuro narebye riri ategeko nsanga n'abanyamahanga bemerewe kuyazaho yego mu gihe upiganwa atari hano mu gihugu biroroshye ko ka kanama yavugaga gatanga amasoko kamenya niba iwabo yemerewe gukora ari umuntu utari baringa cyane muri iki gihe cy'ikoranabuhanga n'amakampani y'abaringa ariho biroroha nekereza yuko RPPA isanzwe ikurikirana yari abanyamahanga cyangwa se bavuye hanze ibanza hari aho babanza kubanza kwiyandikisha iyo gihe rero cyo kwiyandikisha nibwo biga neza yuko wa muntu koko yemerewe gupiganira amasoko ya leta ariko nge ndagaruka ku buziranenge bw'ibikoresho bishobora gutangwa n'uwo muntu wo hanze agomba kuba afite icyemezo cyemewe nanone kiri mpuzamahanga kuko ntago dukora nk'ikirwa ndavuga ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge dukorana n'ibindi bigo by'ubuziranenge byaba ari byo muri Afurika ndetse n'ibyo hanze ya Afurika ku buryo bitworohera namwe muri mu ngaga z'ibyo bigo yego rwa rugagarura ku buryo bitworohera kumenya yuko certificate yatanzwe ivuye mu gihugu runaka yemewe koko ibyo rero atari inshurano ibyo biratworohera ndetse yaba ari RPPA yaba ari izindi nzego za leta zisanzwe zitwifashisha uburyo aha mu Rwanda hari ibintu by'ibicurano hari karitsiye bajya babyitirira sinshaka kuyivuga muri iki kiganiro kuryo izo certificate mutavuga muti iyi certificate yatanzwe kuko na rwa rwego dusanzwe tuzi ruri official ntabwo ari iyo muri ya karitsiye nashatse kuvuga muri iki kiganiro nibyo rwose kuko dufite uburyo bw'ikoranabuhanga dukorana muri urwo rugaga wahoze uvuga ku buryo ushobora kumenya yuko certifika koko ari umwimerere cyangwa se yuko ari inyiganano ariko icyo nashaka kuvuga nuko ibyo birango by'ubuziranenge byaba ari bivuye hanze byaba ari n'iby'imbere mu gihugu bifite uburyo bw'uruhererekane ku buryo ushobora kumenya neza yuko ikiranga ari umwimerere cyangwa ari ikiganano yego barasuzumye rero muri ka kanama k'amasoko rwego rwa mbere kampani iratsinze cyangwa ziratsinze zishobora no kuba nyinshi bageze ku rwego mwari mwavuze urwa kabiri mu rwa kabiri baba bagiye kureba iki si ubundi ni inzego zingahe basuzumaho ubundi navuga ko ari inzego ebyiri z'ingenzi eshatu z'ingenzi iya mbere ni iyo administrative yo kureba ko ibyangombwa byasabwe byose byatanzwe noneho bakajya mu byo na urwego technique noneho ese ibyo ari kutwereka ni bya bindi twasabye nimba binakenewe iyo sample akayizana ikemezwa
ubwo hari nabavamo nabasigara noneho ibyo byarangira abasigaye noneho tukajya kureba mu rwego rw'amafaranga ese noneho nimba tubwiye ko azabigira ku mafaranga tutaragerayo aka kanama gatanga amasoko mu kigo runaka karamutse kata gashidikanyije aho ngaho yatuzaniye sample yatubwiye ko akorera I Kigali cyangwa I Huye ariko kagakeka kagashidikanya kagize gushidikanya no gukekeranya no gukenera ibindi bisobanuro kikabigenza gate nubundi niwe kabisaba biremewe gusaba clarification igihe cyose muri gukora evaluation nti mugasaba ibisobanuro yakeka ko agiye kuribona oya ntabwo kuko buri ya clarification sabwe akenshi tunabushishikaza ko bayisaba abantu bose muri rusange kuko akenshi nkeka yuko ibishingiye wenda ku uretse kwishora no kwakwa n'umuntu bitewe n'iyo ariyo hari nk'igiye nk'urugero natanga wenda nuko akenshi bikunda gusabwa kubijyanye n'ibiciro hari igihe umuntu ashobora gukoti ni gutanga igiciro ariko nta specifie kandi wenda isoko ryaramubwiraga ngo ugomba wenda kuba wagaragaje yuko ari kuri item wenda runaka ukabona mu buryo yabigaragaje ntabwo yabisobanuye neza mu buryo rusange none ukamusaba neza kugira ngo usesenguze mutazagirana ikibazo noneho mugiye kugira muri iyi ndetape ya yo kumuha isoko nabankurugero ngira ngo hari urugero mperutse guhura narwo icyo gihe twaye to dutanga isoko ryanye no na call center no kuvuga ngo ni byo gufasha abantu wenda batanga service z'umucyo ariko noneho ubona abari baduhaye igiciro ntabwo basobanuye neza ese wenda icyo giciro mwagiciye kuri ku muntu uhamagaye wenda akoresheje linye yanyu cyangwa se ni ku ukoresheje linye yanyu n'indi linye yaza ese ni yema wenda nka guhamagara umuntu ahamagaye hanze ibiki hari giye wenda ibyo bintu bishobora kuba atabi specifie neza yagiye ashyiraho ibintu muri rusange ukavuga ngo kugira ngo wizere neza yuko muri kubyumva kimwe hatazajyamo n'ikibazo mu mwasinya amasezerano ni byiza yuko wamubaza mbere akagusobanurira ati ahantu asobanuraga iki nasobanuraga iki ariko se kuki atabisobanura mbere mu kubiguha reka mfate uburyo bubiri bwashoboka ntiyaje wenyine haje batatu bane bapiganirwa iryo soko babiri cyangwa batatu babisobanuye neza undi ntiyabisobanuye neza ntimuragera ubwo ntimuragera ku mafaranga niko ntekereza ariko niba babiri babisobanuye neza uwo nawe murabujya kumuhamagara cyangwa niba mufite amahirwe yuko ara babisobanuye neza murajyana nabo ngabo buriya icyo mu itangwa ry'amasoko ya leta bivuze nkuko twabivuze haruguru tuba twifuza yuko abapiganwa baba benshi nubwo ngo ni nabo bakuzuza ibyo yego bakuzuza iyo ari ikintu ari clarification itaganisha kugira ngo isoko rihinduke nimba ariko nabyita mu miterere ari ugusobanuza byimbitse ni byiza kubimubaza kugira ngo nawe ubyumve kuko turabimubariza iki hano turi hano turi batatu inyandiko yanjye ijemo akabazo ya DGRSB iri clear irasobanutse yawe irasobanutse hanyuma kakanama karajya gutera icyumwanya kuri dosiye yanjye nshobora kuba nanabikoze nkana gushyiramo confusion nkana cyangwa nkabikora nihuta yo mu ndimi z'amahanga bita kurashinga kandi hari abandi babikoze neza baratera icyo mwanya bampamagara bajyanye n'abujuje ibisabwa buriya ntabwo ari uguta umwanya kuko wibuke ko tutaragera ku negosiye amafaranga yego hari byinshi byabyirengagije kuko nanone ubushaka kugira ngo uzagere kuri cya cyiciro cy'amafaranga abantu bakiri benshi kuko buriya no ku mafaranga naho turananegosiya ni ukuvuga ngo nyine ni nka rwa rugero mwatanze uburyo dusindagiza yego
mu masoko ya leta kubera yuko tuba tugira ngo byibuza tuzagere ku nta wirengagijwe ntago tuvuze ngo wenda nimba hari cyangombwa tujuje turabona mu byukuri umuntu hari ibyangombwa yujuje ariko mu byukuri mu buryo yatanze wenda hari ibyo tubona dukeneyeho clarification twazimwaka igihe zitarengereye ariko nanone ikiba kigamijwe no kugira ngo tuzarinde tugera ku kiciro cya nyuma byibuza dufite umubare munini tukiri gupiganisha kubera yuko nanone bifite inyungu kugura bifite inyungu kugura kuko nugeraho abantu bose wagiye ukozaga kosa akariko kose uhita ukuramo ushobora kugeraho ugasanga usigaranye umwe nawe noneho akaguhenda bigasaba gusubirishamo Nukubwa ngo hari uburyo bwo kubaza ariko nanone butaganisha ngo ni wa muntu ushaka kuriha. Hari amahirwe yo kugaruka inyuma mubo wamaze kwera imintu usanze wa wundi wasigaranye umwe yaguhenze. Oya. Haya bahari. Haya hari. Eh. Ikicuru renze nta mahirwe asubirayo. Yego, aba disqualifiye. Yego niko bikoze. Muri bura buryo bw'ikoranabuhanga. Ko mwabigenje mutyo kandi ntimutange nanone ayo mahirwe yo kuvuga ariko none twaba twa reka ndimo gushaka ijambo ritita kujugunya twaba twa mwirangije wingeze uyu muntu twagira imbere tugasanga hari twari kumukenera ni nayo mpamvu buri kiciro cy'isesengura nyine kigomba kugirwa uko gikorwa ariko hagamijwe kugira ngo wungukire leta ariko nanone hatagamije kugira ngo isoko urihe umuntu runaka wowe wishakira kuko nabyo tujye tubibona uko mu ngingo z'amategeko hari ibyo bita kwirengagiza ibidafite icyo byatwara ariko ukabona hari n'igihe abantu babikoresha mu buryo butari bwo buri ibintu by'amasoko amasoko ya leta buri yajya abamo ibintu byinshi bitandukanye ku buryo hari ibyo ushobora gukora bikareberwa mu ndorerwamo yo kungukira leta cyangwa gufasha leta ariko hari n'ibindi umuntu ubibona ashobora kwibaza yuko wenda nanone uri ugendereye rwiyemezamirimo cyangwa upiganwa runaka ibyo rero nibyo tuba tureba nk'ara pepe tukareba ese ibi byari ngombwa ibi ntibyari ngombwa niyo dutanga niyo amategeko agenda avugururwa ibyo byose tugenda tureba imbogamizi zigenda zibaho Niki ababivuzeho bavuga cyane ko buri mwitango ry'amasoko ya leta arimo ingingo ikomeye yo kurwanya na ruswa iyo hari ingingo igara ishobora kuba icyuho cya ruswa buriya irongera ikavugururwa cyangwa se hakabaho gusobanura byimbitse icyo ngingo yagiriyeho kugira ngo tutazisanga wenda turi kugabanya umubare w'abashobora kuba aho leta yakungukira tugize benshi ariko nanone tudaha abantu icyuho cyo kuba ruswa bitewe n'ingingo uburyo yanditse rero ibyo birangiye arasobanuye tubonye ibyo asobanuye mu by'ukuri ntabwo yumva isoko cyangwa se yamaze kujya hejuru cyane cyangwa se ntiyumva isoko muri makeya icyo gihe ishobora kuba impamvu yo kuvuga ngo uyu nguyu we ntabwo bisobanutse ibye ntabwo ryumva reka tumureke kutaryumva ubwo byagaragara gute muri kuri icyo cyiciro biterwa n'isoko umuntu ntiyumva isoko ni nkuko mwabaga amanota yego deje navugaga ntunganye mugenzi wanjye muri icyo cyiciro cya mbere nk'uko yabisobanuraga abo bose bahabwa amanota kavuga bati uyu muntu yumva isoko kugera kuri uru rwego muhaye 90% kubera ko yumva ibigomba kuzamuka ariko reka dufate cya cyiciro yavuze cya mbere yavuze ngo icya mbere ni ukureba ko ibisabwa n'amategeko yego umuntu agira ati ni namba umuntu nta misoro ya RSSB ya araraye arimo ni company yujuje ibisabwa mu buziranenge ntacyo bamunenga ntari blacklisted ibintu nk'ibyo aho sa administrative nkuko mwabivugaga ni urugero ariko mfashe ageze ku rundi rwego none haravuze ati badusabye kubagemurira ibinyampeke binyampeke urugero imifuka nako amafu yaba kawunga yaba nibindi aho ngaho arahageza atari ko ngiye wati nzatanga nishwagara ni rwo kutumva niko kuvuga wene ngo ntiyumva isoko tujya tubavuga ngo bamwe babikora bihuta ku buryo ashobora
no kuvuga no kuzana dossier yatanze ahandi yemerera uruganda kurugemurira imisumari kandi yenda abandi bashaka ko bagemurira ibiribwa nibyo bimwavuze ngo ntiyumva isoko nibyo ngibyo rwose kuko kutumva isoko icyo kiciro navuga yuko ari kiri technique kireba uburyo umuntu yumva isoko ibyo azatanga n'uburyo yabihuje na bya bindi byasabwe ibyo rero bituma kuri icyo kiciro hatangwa amanota kanaka arumvira isoko biragaragara yuko azaduha n'ibintu byiza bitewe n'ibyo twasabye bijyanye n'ibyo twasabye cyangwa se biri no hejuru ibyo twasabye ibyo byose bituma hari amanota atangwa ashobora gutuma mu byukuri na cya kiciro cya kabiri cya gatatu tutarageraho amanota igihe uyahuje ashobora no gukomeza akaba wa mbere niyo yaba yatanze igiciro kinini cya cyemezo cy'uko harahandi yabikoze ngira ngo deje yigeze kukivuga wa RPPA avuga terega tunareba niba ibyo bintu asaba guha leta abishoboye hari nahandi yaba yarabikoze icyo cyemezo kugeza uyu munsi yabivuze ko kitarajya mu bataragira uburyo buri electronique uburyo bw'ikoranabuhanga bwo kumenya ngo dushobora no kumukorera monitoring gukurikirana amakuru ye bitasabye ko abituzanira ame ngo azambwira ati ko nigeze nkukorera wa mpaye certificate nkajya gupigana icyo cyemezo ntabwo abantu bacyandikirwa mu bucuti bafitanye wenda sinzi mama arimo ajerema ariko nkatwe ubwo tubikore aho nayo nigeze kubivuga ni hahandi tuba tumushyira mu kiciro biragoye cyane ku rwego rwa leta rushobora kwikomitinga yuko umuntu yakoze neza atarakoze neza kuko ntabwo bigarukira gusa kuko yabikoze ni muri leta n'ubundi ni muri leta ariko tunemera ko iyo yanabikoze mu rwego rwigenga yongeraho n'amasezerano bari baragiranye urwego rwatanze soko nirwo rubaza abo yavuze yuko bakoranye haramutse harabayeho rero ikibazo cy'uko izo nyandiko zatanzwe zitarizo ibyo biganisha no ku bindi bihano kuko ubwo ibyo ni ibintu biganisha noneho ko wakoresheje impapuro zitarizo upiganira isoko rya leta tukaguheza imyaka irindwi mu bihano mutanga yego muraheza yego byabishura ebyiri burundu noneho ntugaruka mu masoko ya leta nuguba ngo ibyo ni nabyo twigisha ba rwiyemezamirimo kugira ngo ahari umuntu atumva yuko mu masoko ya leta ari ahantu wakwikorera ibintu ukubyumva tuba dushaka abantu nabo bafite navuga ngo ubunyangamugayo ntabwo nanone tuvuze ngo turi yego turashaka abantu bapiganwa ariko turashaka abantu bapiganwa bashoboye bafite ibikoresho nimba ari amasoko y'imirimo byujuje buziranenge bafite abakozi babasha kubikora ariko banafite na bwa bunyangamugayo iyo rero hagaragaye yuko hari aho wakoze isoko nta bunyangamugayo icyo gihe nawe urabihanirwa ibyo nabyo biri mu byo dusesengura n'uwa ngo nubwo dushishigariza abantu kugira ngo batange serivisi kuri leta ariko dusubira inyuma tukanahana nabyo ni muri imwe muri serivisi RPPA nayo navuga ngo ikora cyangwa mu nshingano zayo ibihano muvuze guhagarika umuntu byagate imyaka irindwi yego no kuba mwazamwirukana burundu ntagaruke mu masoko ya leta ubwo yajya kuyashakira ahandi ariko se hari abari abihabwa barahari buri ugiye ku rubuga rwacu tujya tubona raporo ya Auditor General kamutumira hano akatubwira ati rero hari abantu bataye imirimo ya leta kenshi we nta nubwo ari n'amafaranga ya leta niyangiye ngo y'imari mwavuze rwose ati hari imishinga 20 imishinga 15 kandi baramuhembye yarayatwaye none muti tujya duhana abantu muhana baba kenshi na baba bagize bati
abantu bitagendera ajyavuga abajyavuga na bari mu kindi kiciro ubwo kitari icyo twavugaga kuko bara twarebaga kuwatanze impapuro cyangwa wabutanze makuru atariyo hari ikindi kiciro rero cyo gutimirimo cyangwa se kwikora nabi kugeza nubwo urwego ruvuga ruti uratunaniye reka duhagarika amasezerano dushaka undi rwiyemezamirimo urumva watayishije umwanya leta igihe n'ibindi abo ngabo bo ni imyaka 5 ubu ngubu itegeko riteganya kuwataye imirimo ubwo iyo wagize poor performance ni imyaka 5 nabo byaba inshuro ya kabiri nanone ugahezwa burundu hari n'ikindi kiciro abantu ngira ngo bamenye hano njye mbona njye nkunda kubona mu maradio bakunda kuvuga bati ari barwiyemezamirimo batishyura abo bakoranye icyo ni cyaha nacyo buriya mu masoko ya leta nacyo umuntu avanwa mu masoko mu gihe cy'imyaka 7 yabikora kabiri tukamuheza burundu nuwo ngo buriya ibyaha byinshi bikorerwa mu masoko ya leta nabyo bigira ibihano byabyo inzego rero zitanga amasoko inshingano ya mbere zifite ni ukumenyekanisha abo bantu kugira ngo tangire gukora ubusesenguzi kubera yuko buriya uretse na rwiyemezamirimo witwaye nabi n'umukozi wabimenye akamuhishira nawe itegekorera muhana ntabwo rero ari rwiyemezamirimo gusa ariubwo no gutanga avantages zidakwiriye cyangwa se kuba wahishura umuntu ubundi ni kimwe no mu byaha mu mategeko yagenga amasoko cyabaye na penali ushobora no gufungwa n'ibindi ibyo bintu rero abantu bagomba kubyitwararika ikindi n'abari abakozi bashobora kuba batinda wenda kwishyura rwiyemezamirimo kuko nabyo bikurura izindi ngaruka mujya mwumva rwiyemezamirimo bakavuga bati ntabwo wishyuye abo mwakoranye nawe atari kunange leta ntiyanyishyuye yego ugasanga bibaye agaterera nzamba icyo gihe dusubira inyuma tukareba ese koko ntabwo yishyuwe ese nimba atarishyuwe kubundi usabwa yuko mu gihe utanze isoko ugomba kuba ufite ingengo y'imari ko twese tuzi neza ko leta itajya yambura ubwo ni gute uwo muntu atishyuwe ashobora wenda kwishyurwa atinzeho gatoya nabyo buri urwego rugomba kumenyekanisha ubundi itegeko riteganya byibuze iminsi 45 ko imuntu igihe yazanye nyemeza bwishyu ugomba kumwishyura ariko igihe wenda habaye impamvu hari impamvu za cash urongera ngo tujye tuzumva amafaranga atabonetse bitewe naho leta ibiyakura arabisobanurirwa ariko iyo communication ikabaho ariko bibaye ko ingengo y'imari hari umuntu akaba yazanye inyemeza bwishyu ntumwishyure ukakubita inyemeza bwishyu mu kabati ya minsi karenga ntacyo wamubwiye ubwo uburi nacyo natanye mvugaho ngo buri isoko rya leta rireba kurikora ariko reba no ku muturage wo hasi kuko ni uburyo bumwe leta ikora yubaka ubukungu bwayo rero nta muntu wo hasi agomba kunguka nubangwe nimba ari umuntu wakoze kugikwa ni rwiyemezamirimo ni yishyurwa na wagomba agomba kwishyurwa nimba ari ahantu rwiyemezamirimo yafashe amaserire wenda ari kubaka amashuri abo bantu na bagomba kubishyura gutyo tutirangaje ko rwiyemezamirimo hari ubushobozi twamusabye mbere bwo kuba hari ibyo yakora ariko akazishyuza ariko nawe bakeneye kwishyurwa kugira ngo nawe yishyure wenda ibisigaye cyangwa akomeze imirimo iyo yishyuwe we ntiyishyura bakoresha niho kwandita umuhana hari uburyo mwe mwateganyije mushora kumenya ubwo buhemu yakoreye abakoresha ubundi uburyo twashyizeho inshingano tukura ushobora kumpa amafaranga namara kuyageza mu mufuka nagera hanze abari bantagirira rwanda ntaya mpaye ariko icyo cyaba ari ikibazo gikomeye niyo mpamvu tubahana twihanukiriye ni ukuvuga ngo ubwo buryo nyine twashyizeho nubwo kubahana ariko nanone uko tugenda dukoresha ikoranabuhanga ubundi no mu kwishyuza hari amabwiriza twashyizeho nka RPPA ni ukuvuga ngo ntange nk'urugero wenda rwiyemezamirimo akora isoko ryo gukora isuku muri RBA kandi yagaragaje yuko yazashyiraho abakozi 10 bari mu nzego 5 barabimusabye ahubwo barabimusabye yemera ko ari bazakoresha tumuhaye isoko avuga ko abo bantu ari bazakoresha amabwiriza twashyizeho kugira ngo tubishyiremo imbaraga ni uko mu gihe atanze inyemezabwishyu yerekana ko abantu yabishyuye
kugira ngo byibuze tube twizeye yuko nubwo atanze inyemeza bwishyu ariko ibyo yagombaga abantu yabishyuye ubwo akenshi dusaba yuko nimbaje kwishyuza we inyemeza bwishyu kwa kabiri yerekana yuko kwa mbere yabishyuye tukamwishyura kwa kabiri yaza ku kwa gatatu akarekera ku kwa kabiri yabishyuye kugira ngo twizere ko byibuze abo bakorana nabo abishyura kuko nibo yatanze nk'abantu bazakorana nawe muri ako kazi ko yabishyuye kenshi we ntagaragara hano yego uwo tubona ni baba kinazi nabakora wenda uburinzi nibiki nani masoko turi kugenda tureba birenze ibyo bihano dutanga ese ni ubuhe buryo twaramforusa kugira ngo twizere ko byibuze umuntu wakoranye na rwiyemeza mirimo yishyuwe ariko nanone ikindi turi gushyiramo imbaraga no kureba uburyo n'abantu nabo bakorana n'abakora amasoko bagira ubwo bumenyi yuko ubundi buri ya muntu utabishyuye hari bihanafatirwa nayo makuru nabwo bakayatanga kuko n'uburenganzira bwawe yuko nimumenye ko rwemeza mirimo mwakoranye yishyuwe ushobora n'amakuru wazuka nabaza ku rwego kuko bura nta rwego rwa leta wavuga ngo babariza he babariza ku rwego ya kuko akenshi usanga umuntu yari gukora isoko yerekana abo azakorana nabo yego ariko bindanumutse atahazi icyo gihe ashobora no kubaza kuri RPPA kuko kuri RPPA ni inshingano zacu zo kumenya nimba abantu koko bari gukora amasoko ya leta inshingano bafite ku bandi banyarwanda bazuzuza ashobora kuba ari isoko mu by'ukuri atahita amenya ngo yari ipiganiye aha adafite amakuru ariko twe kuko tuba dufite ya makuru tubasha no kubibona ubu ngubu ko nababwiye turi guhuza ikoranabuhanga noneho tukanamenya ko yanishyuwe ubundi n'ikigo buriya tugisaba yuko buri kwezi gitanga raporo ya ba rwiyemezamirimo uko batanze inyemezabwishyu uko bishyuwe utarishyuwe ese ni iyihe mpamvu wishyuwe atinze ni iyihe mpamvu urwego rutanga isoko ni inshingano zarwo gutanga iyo raporo kuri RPPA ariko n'umuntu wese wumva yagiriye ingorane mu kutishyurwa ashobora kubitubaza tukabikurikirana noneho na wa rwiyemezamirimo tuba twamubwiye tuti ko wishyuwe impamvu utishyura abo mwakoranye ni iyihe ibyo wenda ni amakuru nagira ngo ntange kuko opportunity mbonye kugira ngo abantu bumve yuko umuntu ukora isoko rya leta ni inshingano zacu kumwishyura ariko nawe ni inshingano ze kwishyura abo bakoranye mu yandi magambo ntakagenda beshya ngo leta yaranyambuye kandi aye yarayabitse hanyuma turimo tubagara no ku musozo w'ikiganiro mu kigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge nabonye mu itegeko riteganya ibijyanye n'itangwa ry'amasoko ya leta n'ishyirwa mu bikorwa ryayo bavuga cyane cyane n'ikintu cya made in Rwanda aho bishoboka ngira ngo araza kubitufashamo cyane ariko kandi hakaba nabavuga nabakunda kuvuga bati ibyakorewe hanze nibyo biramba nibyo bikomera cyangwa se byo mu Rwanda kubera ko ubushobozi bw'inganda bukiri hasi rukwiyubaka biracyahenze ukurikije coût de production yabyo ikiguzi cyo kugira ngo ibi bintu dukeneye tubibone tubishyire ku isoko biracyahenze rimwe na rimwe mu Rwanda biri buhure bite rero muhuza mute kumara impungenge aba banyakubaho bashinzwe kugurira leta hanyuma na leta kugura ibikorerwa hano ariko byujuje ubuziranenge bw'ibisabwa made in Rwanda irabaha icyizere kuri mwebwe ko ifitiye leta ifitiye aba baturage leta ibiha serivisi ibintu koko bizaramba murakoze cyane guhuza amasoko ya leta ubuziranenge ndetse nibikorerwa mu Rwanda ni ingenzi cyane iyo tuvuze ibikorerwa mu Rwanda wenda DJ RPP araza gusobanura mu itegeko amahirwe baha ibikorerwa mu Rwanda ariko ngendagaruka cyane cyane ku buziranenge bw'ibikorerwa mu Rwanda ubuziranenge n'ubwiza nuko ubutumwa turabibona cyane cyane ko muri politiki y'igihugu yashyizweho muri 2017 yerekana yuko ubwiza n'ubuziranenge ari cyo kintu tugomba kwihatira mu gutuma kuko ibikorerwa mu Rwanda bigira agaciro masoko yacu ndetse ejo bikazoherezwa no mu mahanga nubwo bwose hari byatangiye kugenda byoherezwa mu mahanga bigaragara ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge rero cyahawe inshingano
zo gukurikirana ubwiza n'ubuziranenge bw'ibyo bikorerwa mu Rwanda. Uyu munsi birashimishije kuvuga yuko ubu nibura ibicuruzwa biri ku masoko birenga 700 bimaze kubona ibirango by'ubuziranenge kandi ibirango by'ubuziranenge bigendera ku mabwiriza y'ubuziranenge akoreshwa mu karere duherereyemo ka ESC ndetse bikaba bishobora no kugera ku masoko ya Afrika ndetse no hanze yayo muri ya mikoranire myiza twahoze tuvuga n'ibindi bigo bishinzwe gutsura ubuziranenge hirya no hino ku isi. Ibicuruzwa 700 rero iyo usubiye inyuma 2010-2015 wasangaga ibyo bicuruzwa ari bike cyane ndetse 2010 twari dufite ngira ngo ibicuruzwa bitageze no ku 10 byabonye ibirango by'ubuziranenge. Uyu munsi rero niba dufite ibicuruzwa bigeze kuri 700 biri ku isoko biva mu nganda zacu z'u Rwanda tukaba tumaze kugira ibirenga 200 na 50 byabonye made in Rwanda logo. Made in Rwanda logo nabwo ni uburyo bwashyizweho kugira ngo igicuruzwa kimenyekane yuko cyakorewe mu Rwanda koko. Kuko hari ba rwiyemezamirimo kenshi wasangaga muri aya masoko ya Leta atangwa bemeza yuko igicuruzwa gikorewe mu Rwanda. Ariko warebe ugasanga yagiye mu Bushinwa abwira uruganda rw'Ubushinwa rukora icyo gicuruzwa barangije bakizana kugitanga mu Rwanda. Bigaragara yuko bya bindi deje yasobanuraga abaturage nta kintu mu by'ukuri baba babonyemo kuko biba bivuye mu Bushinwa byose. Mu gukorerwa mu Rwanda rero nibura ibyo bicuruzwa 250 bimaze kubona ibirango byerekana yuko byakoreye mu Rwanda koko. Ushobora kwibaza uti wenda iyo tuvuze ngo igicuruzwa cyakoreye mu Rwanda bisobanuye iki? Hari ibintu bine by'ingenzi tureba. Icya mbere ni ukureba yuko kampani igikora yanditse mu Rwanda yanditswe na RDB. Icya kabiri tureba yuko icyo gihangano cyangwa icyo gicuruzwa cye nacyo cyanditse mu rwego rw'amategeko. Ni ukuvuga ngo niba ari amazi y'Inyange, ese amazi y'Inyange koko inzego zo mu Rwanda zemera yuko akorerwa mu Rwanda, atunganyirizwa mu Rwanda. Icya gatatu tukareba ubuziranenge bwacyo. Ubwo ni ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge. Kureba iki gicuruzwa gifite ibirango by'ubuziranenge S-mark, ndetse iyo gifite S-mark gishobora kuhita gihabwa na Made in Rwanda logo ako kanya. Icya nyuma gikomeye nubwo nagishyize ku murongo wa nyuma ni ukureba ngo ibyo twita rules of origin, ni ukuvuga ngo amategeko agenga aho igicuruzwa kiva. Ayo mategeko rero ateganya yuko nibura 30% biba ari inyongeragaciro yashyizwe ku gicuruzwa. Ni ukuvuga ngo igicuruzwa gishobora kuba kidakorerwa mu Rwanda 100%. Icyakora icyo gicuruzwa gishobora kuza kikarangirizwa mu Rwanda kigatunganyirizwa mu Rwanda nibura hakaba hari iyo nyongera gaciro ya 30%. Icyo gicuruzwa cyitwa yuko cyakoreye mu Rwanda ukurikije amategeko tugenderaho yo mu karere. Icyo gihe rero iyo igicuruzwa cyujuje ibyo byose gihabwa icyo twita Made in Rwanda logo iteganywa n'amategeko n'amabwiriza ndetse na politiki yo kuzamura ibikorerwa mu Rwanda. Urakoze cyane. Turagana ku musozo ngira ngo iminota nk'ingahe nk'itatine isigaye deje wa RPPA Made in Rwanda muri aya masoko ya Leta bariya nyine birumvikana n'ubuziranenge byo babamo nibyo bareba nibyo bavuga bati hano mwe muracyabura ibindi bamukora amasabune ni mwongera ibitwapimye muri laboratoire nigeze kubasura mbona mugira na za laboratoire ariko noneho birabonetse birabonetse ariko ntibibonetse mu gihugu cy'ikirwa bibonetse mu isoko rifunguye na Yazirek. Made in Rwanda ifite amahirwe angana iki mu itangwa ry'amasoko ya Leta? Murakoze. Ndagerageza kwihuta. Ubwo ikibazo twari dufite mbere cyakemuwe na Rwanda Standard Board, nyine aho abantu bavugaga ngo
ubwinshi na n'ubuziranenge ubwicyo baba bagikuyeho tubona no dusigaje kureba ni gute hanze baba babyemeje yego noneho turareba ibikorerwa mu Rwanda cyangwa barwiyemeza mimo banditse b'abanyarwanda cyangwa abanyamahanga ariko banditse mu Rwanda turabaha amahirwe gute mu masoko ya leta tubabahirwe yo mu buryo bubiri mutirenganije mutirengagije ihame ryo guhatanga amahirwe angana kuri bose yego amahirwe bahabwa nayo uburyo bubiri amahirwe ya mbere nayo twita amahirwe yihariye nubango ni exclusive preference nubango hari ingano runaka y'isoko gusa turi buhamagare barwemeza mirimo b'abanyarwanda banditse mu Rwanda ntaza kuvuga b'abanyarwanda nkankagira uwo ngira no kuvango company cyangwa societe zanditswe mu Rwanda cyangwa se abikorera banditse mu Rwanda cyangwa se ibicuruza byanditse mu Rwanda nk'urugero kuri ya masoko y'imirimo navugaga exclusive ni ku isoko ryose ritarengeje miliyoni 500 urwo ni urugero ariko muri ministry order bigenda bigaragaza isoko ingano yaryo nimba ufite ingano y'isoko itari burenze miliyoni 500 ariyo budget mwateganije icyo gihe bitewe n'ikiciro cy'isoko itegeko riteganya ingano y'isoko izaharirwa gusa abikorera bari mu Rwanda cyangwa se byakorewe mu Rwanda andi mahirwe na amahirwe noneho twita amahirwe yisumbuye noneho aya cyagiciro cy'isoko cyangwa singano y'isoko yamaze kurenga icyo twita threshold cyangwa yangano byarenzeho nabandi bahandi nabandi noneho bazamo icyo gihe noneho na amahirwe yisumbuye ayo mahirwe yisumbuye ari mu byiciro bibiri hari 10% ritangwa ku masoko ya service no kuvuga ngo hari service za navuga ngo ni consultancy noneho n'imirimo noneho hakaba na 15% kubigemurwa na nibyo twita nani consultancy so no kuvuga ngo mu byukuri nayo mahirwe abiri twatanze no kuvuga ngo hari amahirwe yihariye ariko hari namahirwe yisubira kuvuga ngo je mfite company yanditse mu mahanga namwe muri hano nkaza mu isoko mwe mubanza kugira 15% ku manota na manota ni uko bigenda buriya bwa kabiri exclusive iyo no kuvuga ngo turebe ingero yego none iyo bigiye kuri pourcentage pourcentage iba applicable gusa ku mafaranga twamaze kuzuza administrative twavuze haruguru tuje ya technique gusesenguze buri technique tugeze none no mu mafaranga icyo gihe abantu bagabanyamo ibyiciro bibiri ukavuga ngo abujuje kugira amahirwe yisumbuye no kuvuga ngo ni company cyangwa amasosiyete cyangwa abikorera bo mu Rwanda banditse mu Rwanda bajya mu cyiciro cya A abikorera bo mu baturutse mu mahanga baje gupiganwa bajya mu cyiciro cya B noneho mugasesengura ibiciro byabo noneho uwatanze igiciro cyo hasi mu cyiciro cya B muhita mufata mureba noneho mu cyiciro cya A nanone mukongeraho mukagenda mwongeraho 15% nimba ari isoko rijyanye na 15 y'amahirwe yisumbuye cyangwa 10 noneho mukareba hagati ya bombi ninde watanze igiciro gitoya ni ukuvuga ngo iyo wa wundi wo mu cyiciro cya A wakorewe ikorerwa mu Rwanda iyo bigaragaye yuko igiciro cye kiri muri ya rwa rugero twemewe ataduhenze kandi akaba atarengeje kitarengeje icya wa wundi wo muri B icyo gihe ni uhabwa ni ukuvuga ngo ni kirenze ariko kitarengeje 15 nubango kiba kigamije no bubango nimba umuntu wenda yaguciye 10,000 undi akaguca 15 ari umunyarwanda kuko ari umunyarwanda ari company y'inyarwanda kandi difference y'ibiciro byabo ikaba itarengeje 10 cyangwa itarengeje 15 amahirwe ya mbere ni kuri company y'inyarwanda asubira kuri ya yindi iyo iyo igiciro cyarenze noneho ku 10 urumva bimeze nk'imanza barajurira bigenda bite n'amasogonda uwakumva ko yarenganiye mwaho ngaho ubundi mu isoko risanzwe yumpenze ndigendera ariko se noneho iyo umuntu yumva yarenganya bigenza ati
Iyo umuntu yarenganye buriya mu isoko yakeka ko yarenganye. Iyo yakeka ko yarenganywe kuko nabyo uko nababwiye tugenda dukora notification tukavuga ngo turakumenyesha yuko tumaze gukora ubusesenguzi uwe waratsinzwe. Dusigaje rwose amasoko. Yego. Habaho kurega ku rwego cyangwa kuregera urwego rwatanze isoko ku nshuro ya mbere utanyurwa n'igisubizo hari urwego rwisumbuyeho ku rwego rw'igihugu uregera na kanama kigenga k'ubujurire kagafata umwanzuro nabwo iyo utanyuzwe ujya mu rukiko urakoze cyane numva iby'amasoko ya leta byagorana kurenganiramo niba umuntu afite ahantu nka hatatu yajuririra ariko afite ibyangombwa byuzuye. Turabashimiye rero nguko uko itangwa ry'amasoko ya leta rigenda nicyo twagarutseho cyane cyane ariko tunareba ubuziranenge mu bijyanye n'itangwa ry'amasoko ya leta. Bagarutse ku bintu bikomeye baravuga ngo akorwa mu mucyo hakubahirizwa ihame ry'ipiganisha kuzigamira leta gukora neza gukoresha neza umutungo no kwihutisha akazi gutanga amahirwe angana no kwirengera ibyemezo byafashwe. Reka tubashimire mugira ibihe byiza.